kugira ngo bashe kumva umukobwa ubahiga mu bandi nkunda rero tubwire amahamba namazina y'izuragiye ubwo waruvunyishije nange nguhaye karibu ngawe tubwire rero nk'umukobwa ubahiga muraho komeza nabanje rwikore namakoze rwa mukinuzi w'ubukombe agera imbere y'imbaga yanjye ryanga karwana ikibirizi cy'amahemberage ntacyo byamutwaye nabonye inkubi ikubita impunzi mu kibirizi cyo mu manzi ya ruterabwoba ngo umugabo wiyise munyano waharajwe ngo kuyawuranye ibanga asanze busa n'ubukombe ishyamba ry'urwiri yariciyemo inkongi inka z'u rwanda zirarihisha ziraga ese nyamihibwa mwe Mwafura mwe munyegere mumpa umwanya turyoherane imbaga niriri yimuka ryamirwe ngo izuba zashishiye inyamiro yahuye wangeriwe imbere uti ruzirwa umugabo rwanzunga yaruniwura yitwaza ruzindaza narutaga ibaye rukarabitwara ibangukiye dawuri mu ijuri ya rukunga iyo teye mu kimene kimunzi cyateye muri cya cyago cya ruzagayura ngo umutindi ntago arahanuka mwankundiye mukaduha amashyi ariko sinkundi sinongere kubabwiriza uvuga umugore mu gitondo ngo zavuga umuhoro wanjye riwe Uyanga urugo ruvuga umugore mu gitondo rwangeriwe ngikina n'ingoma y'indamutsa wangeriwe ngo mbere uti ruzirwa umugabo rwanzunga yarunihura yitwaza ruzindaza narutogaye ibangukire dawuri mu ijuri ya rukunga ngo yateye mu kimena cy'impunzi yuri muravuga mu nzego za ruzagayura ngo yanga batutira batongana ngo ntibaturana sanga urugo ruvuga umugore mu gitondo ngo rwavuga umuhoro wangeriwe iwacu hari ikibanda tere gitere gitebeje umukondo mu ibondo umukobwa we yinywe yakazayigaramira abakobwa basiganira kuyuhira abahungu basiganira kuvuruganya wangeriwe
ndagukeza bwiza bw'iteka butarushye usiga ngo waragirije nani yaryijanda dore yogeye inka amazi magaza amazi akazayigera mu nda wangeriwe ifata inkoni nange fata indi tujye kuragira mu ishyamba kwa rya ngombe hameza akati wakarandura kamuranda mu nda hinde ntinde ntarwami nzara mu nzarwo yarwasha hinira nzumungera umuhuru umwana nibambariye bambesha burya ndararirwa ngiye shanga umushumbu ziragiye imbona yuguruye yuguruye mbona zimakamaka zigana manzira nzira imbete siwe ninde n'umushumbu ziragiye izigiye ku gicaniro barazivuruganya abapadiri bumvise imirishyo y'amabere yazo bagira ngo batanzwe kuvuza ingoma mbese izo nizo kwande nizo kwanga bitari imbano umugabo zagishotse bake kuki yaje yitwaje inkoni Kwisiwani mukizi mikizi mugihunze idore igihinga kiragiye imisengo itanga bitarimbana dore yaje yitwaje inkuyo inkundira ngabo ngabo yanze kunywera mu mugende wo kwanga inkongoro zo kwa muganga zirahavuma ya nigiye gasore kumutse mu busesa manu umusore wayinywe yasana kirimo nzira Eka yeri kawondo kayirebera umwaro bango gatambikiza mwanya miryango urundi mwabihendura urugo rwongo mwamigo inyabara ni mwakarisho ngo mwambi weze igituzi tambika biti ni mwabizagwira izamenembwe nizo mucaza minembwe nizagura barisha bazo nibinka mawangeriwe yeri nk'amazi magaza amazi akazayigera mu nda ese nyamihibwa mwe rwa mugabo nyirigira imbizi sanganizwa ingoma ngo ni umugabe w'uruyumbi kisesura imbibi kaba mu mariza kimeta ngigasa n'inyamibwa rwemi kitwa nyirazo rwose akaba ariyo tegeka ingera impinga zambariramo nta nyamusozi hagera ziba ziteretse inyamibwa bakubuye imanzi nk'abahoranya amarero yo kurata izamuje za bene rukaka ho basanze zigaramye baziguruka amahembe wanjye riwe gukina n'ingoma y'indamutsa ni umurishyo uhumuriza n'umutagara w'ibihumbi n'amariza y'imaba imbaga y'abarorezi n'abazereka intamati n'imana icyuye igiterano cyazo na rucyaha bigarama n'ipfizi gucyusa n'icyubahiro igira n'ingabo zidahomboka zikavogera imbizi wangeriwe ngo zikanyura kumwimiriza icyamamare kinyambo bakayumva mu cyoko cyaretsemo inyamibwa wangeriwe ngo zigituruka mu byambu zigashingana kigeri kigashingana inyamagana ya mutakara ayago mami warere nahune mbe nyirabakama nyirabakatakaza kata umukobwa bamuheyiga uzira uko umubanye uzamuzirizo ziri nkomeye mabi ngushakambusha kambira kwe ingwino mwiza wa ruganiro data mwiza rero urabizi ko icyabashumba twakuraga cyari cyo konesha no gutukana ariko ho Yesu yazi yarakitubabariye data rero mubyeyi umbyara nkundira unkorere muri uru ruhanga rw'uruhani kurumpeshereza umugisha mbone gusubira mu rwuri urabizi ko tutakiragira mu rwuri ahubwo dusigaye turagira mu biraro mubyeyi umbyara rero singutoza inka ahubwo wowe urazizi kuko wantanze kuziragira murakoze cyane Imana iguhe umugisha ndavuganye amacumu ya rucanka ndayacuze inkundi nguvuga ziragumera yari umutayiro barusha bikora Imana mana se wana zere na zero mushoka mbere twagira umuza tse gatacha kagira umutwe kagira umutwe cyane nenderi wari ubonde kugenda kugeza kuri gihanga hanganza rwo ari wo ngomisha na borokeshwe mwishimye mu byo mbyara nawe nkundi runkore mu ruhanga umugisha w'abashumba ubundi runankorere kuri no nkoni singa utoza ikimase kuko kukubwiza n'wo gukira igita umukecuru agaseka kandi kizira ndashima ihuru tihuza imihigo inganzwa zisimburana kurebera irebero ry'abasizi b'ingora abahizi baguye ubumenyi nkaba ndi ku isonga mu kwesa imihigo ababireba batinya guhorana imihigo tuguteye ingabo mu bitugu susuruka ariko nta soni usobetse ibisubizo imbere y'abandi basizi nanjye data mwiza nkundire nkore nk'ibyo abandi bashumba bantoje